Nkuko twabyemeje rero hano ku kizamini aho tuzaba tubagezaho update zose zivugwa mu burezi, ngira ngo nesa murabona ko hashize iminota 11 isohoye itangazo ry'igihe amanota azasohokera y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza P6 ndetse n'ibyiciro rusange by'amashuri yisumbuye ndetse n'itangira ry'umwaka w'amashuri yisumbuye 2025 na 2026. Ngira ngo rero nko buri kubona iri nitangazo banyuje ku rubuga rwabo rwa X, ngira muri kone ko ngo Nesa Rwanda isohoye itangazo reba gusora amanota y'ibizamini bya leta amashuri abanza n'icyiciro rusange ubwo ni trokome ndetse n'itangira ry'amashuri yisumbuye. Njya muri kubona yuko ari itangazo rimaze iminota 11 risohotse. Ngira ngo iryo tangazo muri kubona ryasohotse ku wa 17 Kanama mu mwaka wa 2025. Reka turisome neza twitonze. Yego nkuko muri kubona rero byanditse ngo Minisitiri y'Uburezi yishimiye kubamenyesha abakandida n'ababyeyi abaturage bose ku manota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza P6 n'ibyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye siniasiri mu mwaka wa 2024 na 2025 azasoka kwa kabiri ku itariki 19 Kanama mu mwaka wa 2025 saa 9 z'amanywa saa 9 zuzuye. Rero mushaka gukurikirana igikorwa munyuze ku rubuga rwa YouTube rwa Minisiteri wa YouTube cyangwa ugakanda kuri Minisiteri iboneka kumamenyesha n'abaturarwanda bose umwaka w'amashuri igihe uzatangirira yuko uzatangira kuwa 8 Nzeri mu mwaka wa 2025 ubwo ni ku itariki 8 z'ukwezi kwa 9. Uko rero twabyemeje twavuze yuko tuzabamenyesha igihe rwose amanota azasohokera nibaramutse babitangaje. Ngira ngo rero muri kubibona yuko umwaka w'amashuri uzatangira ku itariki 9 Nzeri, hanyuma bakabasohoye itangazo. Njya muri kubibona, niba utebona neza uze gutambikisha phone yawe, uze gutambikisha ukire muri all screen cyangwa full screen urebe rino tangazo neza witonze. Hano ni ku kizamini ucyajya ukanda subscribe ufungura inzoga yawe kugira ngo ujye ubona izi update zose kugera ku gihe. Nge ni Kareste Mutabazi mbana kuri channel nijye ubagezaho ibyiza nk'ibi ngibi kandi bikugeraho ku gihe. Rero iri ryo itangazo Nesa isohoye mu kanya saa 9 n'iminota 20. Yego njya muri kubona yuko ryasohotse. Reka turebe igihe ryasohotse hashize iminota 11 risohotse, ariko ubu ngubu turi saa 9 n'iminota 31 hashize iminota 11 itangazo risohotse. Itangazo rebe igihe amanota azasohokera. Rero benshi bari batangiye kwibaza ati se noneho niba azastoka amanota y'ikiciro cya rusange siniasiri na P6 ese umwaka w'amashuri yisumbuye senior 6 ho amanota yabazasohoka ryari? Uko twabikoze muri video itaha benshi ntago babyemeye. Njya nagendaga mbona muri comment twagiye tubagaragariza yuko amanota atazasohokera rimwe nkuko bari barabitangaje. Rero kwa kabiri saa 9 zuzuye hazasohoka itangazo cyangwa hazasohoka amanota y'abanyeshuri bose biga amashuri abanza primaire ndetse n'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye trocom. Rero iri ryari itangazo Nesa isoye ko banyeshuri bose. Hanyuma rero bakavuga yuko umwaka w'amashuri yisumbuye uzatangira ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 2025. Rero niba uri umubyeyi ukaba uri umunyeshuri tangira witegure kandi umenye yuko mu burezi habayeho impinduka zigiye zitandukanye mu burezi bw'u Rwanda. Ngira ngo mwumvishe ko habayeho impinduka muri section ubwo siyansi babihinduye, art and humanity barabihinduye ndetse na polytechnic bose barabihinduye bagiye bongeramo ICT ndetse na computer science ndetse na entrepreneur na economy. Ngira ngo uko nagiye mbibereka muri video zatambutse hano kuri channel ikizamini mwagiye muzibona. Hanyuma rero ikintu ugomba gukora rero kugira ngo noneho dutangirane urugendo rwanyarwo rwo kubona ndetse no kugira inama abanyeshuri mu mitsindire yabo n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye, you can subscribe, liking iyi video, uze kuyisharinga abanyeshuri bose ababyeyi bose kugira ngo iyi video ize kugera kuri benshi cyane bamenye rino tangazo bareke gutuburirwa n'abantu bavuga ibitari byo. Hano ni channel ivuga ibintu byizewe. Iri gari tangazo Nesa isohoye ku rubuga rwa X. Ngira ngo muri kubona nago njya muri kubona ko ari ukuta rwa X asohotseho rino tangazo. Hanyuma
linki yo kureba amanota no kureba ibizamini bya leta ukuntu wakoze, nzabakuraho video mbere ku buryo ki uzajya unyuzamo amakuru yawe ugahita umenya amanota wagize hano kuri iki channel yitwa ikizamini. Icyo usabwa ni ukuba online ugakurikira notification yose tuzabagezaho ukabona uburyo ki wareba amanota, nabyo nzabereka muri video itaha. Hanyuma w'ikintu ugomba gukora ni ukana subscribe ugakanda kuri ako kantu k'akazogera ugahitamo cyitwa notification all kugira ngo igihe cyose tuzashyiraho video ujye uyibona mu ba mbere. Ndabakunda cyane kandi nijye ubagezaho ibintu byiza nk'ibi ngibi. Ni Callixte Mutabazi umuhungu wanyu, kandi shimira cyane abantu bakanze subscribe. Rero iryo itangazo Nesa yasoreye abanyeshuri bose bari bafite amatsiko yo kumenya ndetse noneho amanota azasohoka ryari. Ngira ngo muri kubona yuko Nesa ibyisoreye ku itariki 17 Kanama mwaka wa 2025 ivuga yuko Minisitiri y'Uburezi yishimiye kumenyesha abakandida, ababyeyi n'abaturage bose ko amanota y'ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza P6 ndetse n'icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye SNIASIRI umwaka wa 2024 na 2025 azasohoka kuwa kabiri ku itariki 19 Kanama saa 9 z'amanywa zuzuye. Mushobora no kuzajya mukurikirana ibikorwa byabo kuri YouTube nshya bafunguye. Hanyuma nibisohoka nasohoka amanota tuzabamenyesha. Minisiteri kandi iboneyeho no kumenyesha abaturarwanda bose umwaka w'amashuri yisumbuye w'ibihumbi 2025-2026 yuko uzatangira ku itariki 8 Nzeri mu mwaka w'ibihumbi 2025 ejo bundi. Iri nitangazo rishya Nesa isohoye. Rero barisohoye mu Cyongereza avuga ati announcement on publication of P6 and all-level national exam result and the start of the 2025 or 2026 academic year. The Minister of Education is pleased notify candidate, parents and public that 2024 or 2025 primary reading and all-level national exam result will be released on Tuesday, 19 August 2025 at 3 p.m. The public invite the following to release via Minister Office YouTube channel, youtube.com/Minedik. Minister following for the parade that 2025 or 2026 academic year with the common 18 September 2025. Yes, ngira nkuko muri kubyumva rero ari ni itangazo Nesa isohoreye abantu bumva ikirimi cy'Ikinyarwanda, abumva ikirimi cy'Icyongereza. Hanyuma rero niba wibaza igihe umwaka w'amashuri yisumbuye senior 6 igihe amanota yaba azasohokera, jya ukomeza uze kubana natwe kuri iyi channel, kandi iyi ni channel ikugezaho ibintu byizewe ku gihe, kandi umuntu wakurikiranye channel na rimwe azigeraho mba, kuko iyi ni channel ikwereka uburyo ki wabona kaminuza ukaprayinga, ugakora motivation letter, ugakora CV nziza yatuma igwesha buruse, ndetse n'abanyeshuri bose baba yiga primary trocome bose ni mutangire mu enjoying mumenye igihe ukuntu ibintu bimeze. Hanyuma rero hari abari kwibaza tese bazafatira ku minota ngahe kugira ngo umunyeshuri yemerwe kujya boarding, ubwo ndavuga primary nda SNIASIRI. Ibyo nabyo muri video itaha nimuza kwimbaza muri comment ndaza kubibabwira. Icyo usabwa rero jya muri comment utange ibitekerezo bye byose ufite uko bingana, ndagusubiza, nditeguye kugusubiza kuri iri tangazo Nesa yasohoye. Kandi niba ufite ikibazo cyangwa ukaba ushaka video tuzabakuraho ubutaha, nawe uze kumanuka muri comment utubwire. Rero mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange hari inzu nziza igurishwa kuri miliyoni 19. niba uyafite rero uraratswe, nukahamagara nimero 0992919324 hanyuma ukabategeka ati ndashaka inzu nziza mu karere ka Bugesera. Wavuga ati ndashaka inzu yegereye ikibuga cya Katari, uko ubishaka wowe urabahamagara bakakugezaho umutungo wawe wizewe neza cyane. Hanyuma rero bahamagara kuri iyo nimero 0792919324 hanyuma ubabwira ati ndashaka inzu nziza ihereye mu karere ka Bugesera imeze uku, ubategeke bagende bayigushakire. Ndabakunda cyane, nge ni Callixte Mutabazi mwabanye muri video, nijye bageze byiza nk'ibi ngibi. Reka mwenjoyinge, bye bye, ndabakunda cyane, hasta la vista. Muri abantu b'agaciro kandi abakanze subscribe, musharinge video, muyirayikinge, byose mubikore, ndabashimiye cyane.